ibintu mbonera keji ero amanutse mambo vipi injire kuri teritoro barukuru bagendamo buryo bavayo ntagara gupfa kwiruka bake yake karuno ko karahari karahari sinica bake safiri menye rwandi bangu yuse cyane uburyo bwo kwibonamo ni bumwe ndetse bora kuko naga season keza mu ruhererekane ndashobora kuri season wayibona nijya kurangira ndakubwira fata telefone yawe cyangwa mashine yawe ukuntu wagiye cyangwa ikaramu ndakubwira ko wagiye uburyo bwo kubona iyi filime ntabundi ni ukujya kuri YouTube ugakora subscribe ukayisangaho